Mu mpera za Gashyantare 2026 isi yinjiye mu gihe cy'ihungabana ritunguranye ritigeze ryitegwa imbere n'abasesenguzi benshi. Ijoro rimwe amakuru yatangiye gusakara mu buryo bwihuse akavuga ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika, United States of America, yagabye ibitero bikomeye ku bikorwa bya gisirikare bya Irani. Amerika kandi ngo yari ifatanyije na Israeli. Mu masaha make gusa isi yari yamaze kuva mu gihe cy'amahoro ijya mu cyiciro cy'intambara ifite uburemere mpuzamahanga. Mu murwa mukuru Tehran, abaturage babyutse bumva urusaku rwinshi rw'ibisasu mu bice by'umujyi bitangira kuzima. Inzego z'ubuzima n'iz'ubwirinzi zishyirwa mu bikorwa byihutirwa, warnings. Icyari gitangaje si urusaku rw'intambara gusa, ahubwo ni ukuntu amakuru yihuse agahita agera ku isi hose, n'uwibereye urubavu ku Karundo akabimenya. Byatumye amasoko y'imari, ibiciro bya peteroli n'imyitwarire ya diplomasi bihita bihinduka mu masaha make cyane. Ibi ntibyaje ari igikorwa gitunguranye cyane, ariko ku basesenguzi bamwe na bamwe ngo kubera ko amateka y'umubano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Irani yaramaze imyaka irenga 40 yuzuye amakimbirane, ibihano bya buri kanya ndetse n'intambara zinyuranye zitagaragaraga mu buryo bweruye. Nk'ubu kuva mu 1979 nyuma y'impinduramatwara ya Irani, umubano w'ibi bihugu warushijeho kuba mubi, aho buri ruhande rwabonaga urundi nk'inkomyi y'inyungu z'umutekano n'ubukungu ndetse n'ubushobozi muri politike mu karere k'uburasirazuba bwo hagati. Uko igihe cyagiye gishira, ikibazo gishingiye ku mbaraga za nikeleyeri cyaje kuba kimwe mu by'ingenzi byongereye ubushyamirane. Nubwo hari igihe habayeho ibiganiro n'amasezerano mpuzamahanga, icyizere ntikigeze gishinga imizi. Buri ruhande rwakomezaga kwitegura ko rwahangana n'urundi mu buryo bwose bushoboka, haba mu bukungu, mu gisirikare cyangwa mu bwenge bwa diplomasi. Iyo ntambara yaje gufata indi ntera ubwo ibitero bya mbere byagabwaga. Irani ntiyatinze gusubiza, kandi mu masaha make ikirere cy'akarere cyuzuyemo drone na za misile. Ibitero byagendaga bigera mu bice bitandukanye, bituma intambara iva ku rwego rw'igihugu kimwe igana ku rwego rw'akarere kose. Ibihugu bimwe byatangiye kugira uruhare mu buryo butaziguye, ibindi mu buryo bwo kugenza gake gake, bituma ibintu birushaho kugorana. Mu minsi ya mbere, imibare y'abapfuye n'abakomerekejwe n'intambara yatangiye kuzamuka mu buryo buteye ubwoba. Abasesenguzi bavuga ko abantu barenga 10,000 bashobora kuba baratakaje ubuzima, mu gihe abarenga 1,5 miliyoni batangiye guhunga ingo zabo. Ariko iby'imibare ntiyashoboraga gusobanura uburemere bwabyo n'ingaruka z'intambara, kuko hari guhungabana gukomeye cyane kwibasiye imiryango, ubuzima bwo mu mutwe n'imiterere y'imibereho y'abantu. Mu gihe ibi byabaga, isi y'ubukungu nayo yatangiye kunyeganyega mu buryo budasanzwe. Ibiciro bya peteroli byarazamutse, bizamuka vuba cyane, na n'ubu biracyazamuka, bigera ku kigero kiri hagati ya 25% na 40%. Ibi byahise bigira ingaruka ku bukungu bw'isi yose, kuko ingufu hari ishingiro ry'imikorere y'ubucuruzi n'inganda. International Monetary Fund yagaragaje ko ubukungu bw'isi bushobora kugabanuka bitewe n'ihungabana ry'amasoko y'ingufu n'ubwikorezi. Inflation yarazamutse, ibiciro by'ibiribwa biriyongera, ubwikorezi burahenda, bikagira ingaruka ku baturage ku isi hose, haba mu bihugu bikize ndetse no mu bikennye. Ikintu cyabaye ingenzi cyane muri iyi ntambara ni Strait of Hormuz. N'umuhora Hormuz, inzira nto ariko ifite akamaro kanini, ikanyuramo ingano nini ya peteroli y'isi. Iyi nzira yarahungabanye, isi yose iranyeganyega, irabyumva. Mu gihe intambara yakomezaga, ubwikorezi bwatangiye kugorana, amato ahindura inzira, ibiciro by'ingufu birushaho kuzamuka. Ubucuruzi mpuzamahanga nabwo bwahise buhura n'ihungabana rikomeye. Indege zahagaritse ingendo mu bice byinshi, supply chains ziracika, ibicuruzwa bitinda kugera ku masoko. Banki y'Isi yagaragaje ko ibi byagize ingaruka zikomeye cyane ku bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere. Mu rwego rwa politike mpuzamahanga, isi nayo yatangiye gucikamo ibice. Uburusiya n'Ubushinwa byamaganye ibikorwa by'intambara, mu gihe NATO yo yagaragaje kutavuga rumwe ku buryo bwo kwitwara muri iki gihe kidasanzwe. Ibi byatangiye kugaragaza ko isi ishobora kongera gusubira mu bihe by'amatsinda ahanganye. Ingaruka zagaragaraga mu buzima bwa buri munsi. Ibiciro by'ibiribwa byarazamutse, esansi irazamuka, ubuzima burushaho kugorana.
Antonio Guterres, uyu ni umunyamabanga w'umuryango w'abibumbye, yagaragaje ko nta ntambara igira aho igarukira kuko ingaruka zayo zigera no ku bantu batari barayitekereje. Afurika nayo ntiyasigaye inyuma kuko ibiciro bya peteroli byahise bigira ingaruka ku bukungu bw'ibihugu byinshi. Mu Rwanda abaturage batangiye kumva ihindagurika ry'ibiciro mu buzima bwa buri munsi, cyane cyane kubikomoka kuri peteroli. Mu gihe intambara yakomezaga gukwirakwira mu karere k'uburasirazuba bwo hagati, isi yatangiye kubona ko ikibazo kitari ukugabanya ibitero hagati ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran gusa, ahubwo hari n'ihungabana ry'imiterere y'umutekano mpuzamahanga. Ibi byatumye n'ibihugu bitari mu ntambara bitangira kugira ingaruka cyangwa guhura n'ingaruka zitaziguye binyuze mu bukungu, politiki n'imibanire mpuzamahanga. Mu byumweru byakurikiyeho, amakuru yaturukaga mu karere yagaragazaga ko ibikorwa bya gisirikare byari byarakomeje kwiyongera mu buryo butunguranye. Ibitero bya drones, misile n'indege z'intambara byakomezaga kugenda byaguka mu bice bitandukanye, bituma n'ibihugu byegeranye n'akarere bitangira kwitegura bishaka uburyo bwo kwirinda. Abasesenguzi bo mu bya gisirikare bavuga ko iyi ntambara yari itandukanye n'izindi zigeze zibaho kuko ngo itari igizwe n'impande ebyiri gusa, ahubwo yari icyitwa Networked Conflict System, aho ibihugu byinshi biba bifite inyungu zitandukanye bitangira kugira uruhare rutaziguye cyangwa ruziguye mu ntambara. Ibi bigatuma imiterere y'intambara irushaho kugorana, bigira ingaruka ku mbaraga z'isi mu buryo bwagutse nk'uko byabaye. Mu gihe ibi byabaga, isoko ry'ingufu ryakomeje kunyeganyega. Ibiciro bya peteroli byakomeje kuzamuka bigera no hejuru ya 40% mu bice bimwe by'isi. Ibi byahise bigira ingaruka ku bihugu byose, ariko cyane cyane ku bihugu bikiri mu nzira y'amajyambere na non-aligned, aho ibiciro by'ibiribwa n'ingendo byiyongereye ku buryo bugaragara. International Monetary Fund yagaragaje ko iyi ntambara ishobora gutuma ubukungu bw'isi bwinjira mu gihe cy'ihungabana risa n'icyitwa stagflation pressure, aho ubukungu bugabanuka mu gihe ibiciro bikomeza kuzamuka. Byagaragaje ko ikibazo kitari cy'igihe gito, ahubwo gishobora kugira ingaruka z'imyaka myinshi. Mu buryo bwihariye, wa muhora wa Hormuz wakomeje kuba ahantu h'ingenzi cyane mu mikorere y'ubukungu bw'isi. Ubwikorezi bw'ingufu bwakomeje kugorana, amato menshi ahindura inzira, abandi batangira gukoresha inzira ndende kandi zihenze, bituma igiciro cy'ubwikorezi cyiyongera. Hari abasesenguzi mu bijyanye n'ingufu bavuga ko ikibazo cya Hormuz kitari ikibazo cya gisirikare gusa, ahubwo cyari ikibazo cya Global Energy Dependence Vulnerability, aho isi yose yari ishingiye ku nzira imwe ifite ibyago byo guhungabana. Ubu twavuga ko ibihugu byinshi byahumutse amaso. Mu gihe intambara yakomezaga, ibihugu byo mu Burayi nabyo byatangiye kumva izi ngaruka. Ibiciro by'ingufu byarazamutse bigira ingaruka no ku nganda, ubwikorezi n'ubuzima bwa buri munsi. Abaturage batangiye kwitotombera izamuka ry'ibiciro, ndetse politiki y'ingufu itangira kuba ikibazo gikomeye mu matora. Mu Burayi, ibiganiro byihutirwa byatangiye hagati y'ibihugu bigize NATO. Uyu ni umuryango w'ubumwe bw'ibihugu by'i Burayi, ariko hari ukutuvuga rumwe ku buryo bwo kwitwara. Ibihugu bimwe byasabaga gukomeza gushyigikira ibikorwa bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mu gihe ibindi byasabaga ko hahagarikwa intambara byihuse binyuze mu biganiro bya diplomasi. Mu karere ka Aziya, Ubushinwa bwatangiye gukaza diplomasi yabwo, bugaragaza ko bushaka guhagarika ihungabana ry'isoko ry'ingufu, mu gihe Uburusiya bwo bwatangiye kugaragaza ko bubona iyi ntambara nk'ihungabana riturutse ku miterere y'imibanire mibi y'ibihugu bikomeye. Mu gihe ibi byose byari bikomeje, abaturage bo ku isi bari mu buzima bugoye. Ibiciro by'ibiribwa byariyongereye, esansi irahenda, ubwikorezi burahenda. Mu bihugu byinshi imiryango yatangiye guhindura ibyo yaguraga, bamwe batangira guhitamo hagati y'ibyo kurya n'ibindi bintu by'ingenzi. Antonio Guterres yagiye ashimangira kenshi ko intambara igira ingaruka ku bantu bose, hatari abari mu karere gusa. Yavuze ko isi iri mu gihe aho interconnected vulnerabilities, intege nke zifitanye isano ugenekereje mu Kinyarwanda, zagaragaye ku buryo bugaragara. Muri Afurika, ingaruka zatangiye no kugaragara mu buryo bwihuse. Ku biciro bya peteroli byahise bigira ingaruka ku ngengo y'imari y'ibihugu byinshi.
bigira ingaruka bw'ubwikorozi, uburezi n'ubuzima. Ibihugu bimwe byatangiye kugabanya inkunga za leta mu rwego rwo guhangana n'izamuka ry'ibiciro. Mu Rwanda abaturage batangiye kumva ubuzima bwarahindutse, cyane cyane ku biciro by'ibiribwa, lisansi n'ingendo. Nubwo igihugu kitari kiri mu ntambara, cyari kiri mu isi ifitanye isano ya hafi n'ibibazo by'isi yose. Abasesenguzi mu bya politiki n'ubukungu bakomeje kuvuga ko iyi ntambara iyobowe na ya systemic global shock ishobora guhindura uburyo isi iyobowe mu bijyanye n'ubukungu, ingufu n'umutekano. Bavuga ko ishobora gutuma habaho guhinduka kw'imiterere y'ubucuruzi bw'isi ndetse no kongera kwiyubaka kw'imibanire mpuzamahanga. Hari abasesenguzi bavuga ko ishobora gutuma isi igana ku gihe gishya, multipolar instability, aho ibihugu byinshi bikomeye bigira uruhare mu guhangana, aho kuba igihugu kimwe cyonyine gifite ijambo rikomeye. Mu gihe ibi byose byari bikomeje, hari n'aho hatangiye kugaragara ibimenyetso by'icyizere gito. Hari ibiganiro bya diplomasi byatangiye hagati y'ibihugu bimwe bigamije kugabanya ubukana bw'intambara, ariko ibyo biganiro byari bigoye kuko buri ruhande rwari rufite ibyo rusaba n'ibyo rudashaka kurekura. Mu buryo bwagutse, iyi ntambara yagaragaje ko isi igezweho ifitanye isano ikomeye cyane hagati y'ubukungu, politiki n'umutekano. Nta gihugu na kimwe gishobora kwitandukanya n'ingaruka z'ibibera ahandi. Mu gusoza iyi nkuru ndende, biragaragara ko intambara ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Iran atari inkuru y'akarere gusa, ahubwo ari inkuru y'isi yose. Yerekanye uburyo isi yahindutse, ihinduka nk'umubiri w'umuntu umwe, aho igikorwa kimwe kiba kibaye ariko kikagira ingaruka n'ahandi hose. Nubwo amasasu ashobora guhagarara umunsi umwe, ingaruka z'iyi ntambara zizakomeza kugaragara mu bukungu, mu mibanire mpuzamahanga no mu buzima bwa buri munsi bw'abantu mu gihe kirekire. Ni nka bya bisasu by'i Hiroshima na Nagasaki. Ni nuko nanzuye, nitwa MC Ruganzu, uyi ni Kivu Waves Official.